Rubondo TV show. Rubondo. Rubondo na pana kibondo. Okay, need quite Cyucyu. Come for sure. No, okay, Nashaku Rangisha. Yashokuma Naja Kumuga Vita Rubondo. Nasaku have mentioned the Rubondo. Wundi, what was in Manuka? Wimhun. Gomus. I can't see anybody with seeing this. We knew we were in Manuka. Urumva nyine yarahumye ntaga rero namuje ka mwizikaritse nyine hano muri masata okay ndahazi bari tuko kwa jojo bundo ndahazi hagiye e ni hari agenda nakoreka ntacyo ni hapa eh okay isaho twakomeza okay njye muzaka kana bari njye muzaka bari kinze mu bitugu ntabwo byoroshye eh shaka byoroshye kandi sarwo wa Dona yari nakagendo. Ni hano ruguru zamuka urahita wajya ni kuri ya muryango. Eh ni hafa? Yego. Kuri ya muryango uri? Eh. Ndana natenda kure cyane. So, hagata wo murakoze cyane. Harya wowe witwa? Jori. Jori. Ah okay. Jori uri umwana mwiza. Yageza nkuguye nk'agasoda ukagerageza. Ukagira nawe uze kunywa gafanta kugira ngo Samurakoze, you da says this. Hey, Samuja Mukoza, Mujumu Mutima Wimu, and there's no Kuranja. Hey, uncle. Ishize ati kiganiro narebye kuri YouTube channel imwe hano mu Rwanda mbona ikiganiro nize ko hano ikwa Rubondo nimba yego Rubondo n'uyu nguye eh n'uyu kabisa niwe nabonye kamwego rabe yicaye igihe abaye yabyara mwagurutse mwagurutse ndore ni impumyi ntaga reba eh mwambika gakoti ba ikizi kibazo mwamugije aruko gute ho gatoya I'm going to go to the house.
ntera intambwe byibuze ntagere byinze ndi ukuntu byifashe cyo nicyo twabikoramo eh niko bwizo mpamvu no vugatereka nze murebe magere kabisa niko ndabona urakoze cyane oya nibyo riga mu buzima bwa buri munsi burya biba byiza iyo ugize urukundo nti ntangane mujye mujya kwa mama kubona umuntu ahunga ariko nyine bose dufashije kumugura niko cyamandazi bya bendi bazo bya gabaruka ni cyahangane kabisa byose bose kase wa mugabo ni ibintu birenze Nyinurebye na urasetsa ntabwo wafata umuntu w'umugabo umutere inkunga y'amandazi nta byo nibyo bishoboka urabona n'ikibazo cyo nzacyokera kiba kirimo kuko uyu mugabo ejo bundi yari ibiryo aza indyo yizana umwera so wenda uko byagenda kose hari icyagabanuka tu ok nta kibazo tubaza kuya ku mpande zombi hagati y'izo kurya no kumuvuza byo nta kibazo kuko aho ngaho se mubonye marayika Gabriele sosho na oji so ndabona mubonye inkore urumva ikibura tayari ni imifungo tayari kabisa gufata ndabireba kabisa nawe gira ukuntu wadutamo nawe kwibaza idanda ugerageza bite kwimubyeyi ugerageza bite kwimubyeyi wowe agenda yukora mantara imana nawe uragerageza nyine sobona ko mwaje kumbyeba se mwaje nagerageza urumva rero kanze ndebe kubushobozi bwanyu uri ko wacyo wanjye ndebe ndebe icyo nabafasha Esa mugabo akwihanganya ngo risigara kwera. Ni oya na. Ebe. Amafaranga mfite ariko wenda tureba ku bushobozi. Nta amafaranga menshi mfite ariko ku bushobozi mfite ubwo namubonye. Ubwo namubonye. Niwe mufashe izi senyisa. Byibuze yabaze mba basigiyeho na hoteli nkunga mu buzuzi umugaburire urumva ubwo ko urarebye usanga sexa niyo dukinyanga oya nawe ariko ngwereze ifege kangwa ifege ariko mu mafaranga ibihumbi byose uduhayemo sexa oya ngiye inkunga inkunga se ko nayimwemere nawe dore gura ifege zo gura ifege dore ko wagiye hano se nta n'umuntu yabona yakihagarika dore batangaye Hey, you know? Hey, that one is a saying, so much. Ndavuze ngo mpa amafaranga nta amafaranga yahari rubondo n'ikirikari na sex zanyu maze insubiza kuko rubondo ni muzima ni muzima ni imana ikoze ibitangaza imana ikoze ibitangaza imana ikoze sana hano oya sekandi Sani mu yatwara